bakunzi ba YouTube channel yacu ukuri ganza twongeye kubasuhuza aho muri hose abari mu Rwanda abari mu mpande nye zose z'u Rwanda twongeye kubasuhuza cyane abari hanze y'u Rwanda mwese banyarwanda banyarwanda kazi ari abanyamahanga bakurikira imirimo y'ikinyarwanda baturanye mwese turabashuhuje tubabwira tuti amahoro y'Imana abe muri mwebwe mwese hano rero tugarutse muri bwa busesenguzi bw'ibiganiro byacu mukunda kugezwa nanye president Shaka PS imbere kuri ikigali mu Rwanda ariko mbere ya byose mbanza kubasaba gukora subscribe abatarayikoze ni sabone muri mirwe y'igifaransa umanuka hasi mu ikande ubusesenguzi none hano buribanda ku bukungu bw'igihugu cyacu aho bari kuvuga bati ubukungu bw'u Rwanda bwariyongereye ku bwinshi cyane turi kwibaza ubu ngubo abanyarwanda benshi turanifatishisha n'ibitekerezo by'abantu harabagiye batwandikira batubwira batuzagira icyo bivugaho nabyo turagenda tubyifashisha ndetse tunifashisha n'ibindi bitangazamakuru tunifashisha na commentaire z'abanyarwanda cyane cyane buryo hajyaga abantu bajyaga bakunda kuvuga bakavuga bati ni abanyarwanda bari hanze y'igihugu nibo banga u Rwanda nibo bagira gute ariko none turanifashisha n'ibitekerezo by'abanyarwanda bari mu gihugu kandi binagaragara byanditse abanyarwanda rero abanyarwanda kazi reka twongere gatoya tutarasimbukira mu inkuru twongere twisegure ku bakunzi bacu dukunda commentaire zanyu ariko nanone hari igihe commentaire zanyu nubwo tuzibona hari commentaire ziba zirimo uburyo bwo kubresa umuntu cyangwa se kwintimida umuntu niki ikintu cy'ambere mugomba kumenya ni urugamba turiho turi ku rugamba hano mu gihugu igihe umuntu aba yafashe igihe hano ari kubabwira abashyira bagerezaho ibitekerezo burya niba mukunda ko wakamuha igitekerezo mu buryo nawe koko abona ko muri kumwe hari abaje bavuga bati ibitekerezo uvuga ibintu byinshi uzabireke ntago ngiye nzabireka kubera ko mvuga byinshi burya biterwa n'igihe cyangwa bigaterwa n'impamvu nabivuze ahubwo icyo byaba byiza buri aho kugira ngo uzubwire umuntu ngo uzabireke uzareke kubyumva nicyo kintu nakubwira ntago rona reka gutanga ibitekerezo byanjye bitanga mu bwisanzure bitanga ntawe mbwiye ngo byumve ku ngufu kubyumva n'ubushake kuko nubundi ntawe naka ikiguzi kugira ngo abyumve nta nungura kugira ngo mbimuhe rero kuba ejo twa inkuru yavugiyeho ibintu byinshi cyane ni inkuru y'umuvandimwe wacu matuje Afrodisi wari umaze imyaka hafi ne yaraburi wirengero turi kubyishimira inkuru kuna yitanze hano mu rwego rwo kugira ngo utabasha utazabafite amamega yo gufungura YouTube channel abashe guhita byumva nahise nanabyandika kureka hano public ndavuga nti Matuje Afrodisi warumaze imyaka ine yaraburi wirengero yabonetse warumaze imyaka ine yaraburi wirengero icyo kintu kimara kubona icyo umara kubona icyo ngicyo udashoboye gufungura YouTube channel nari namaze kurangiriza ikibazo cyawe ku buryo bitari buze ko kuvuna ahubwo nibura inshuti ya Matuje niba wumva ufite umutima wo kuvuga uti hari umuntu umaze imyaka ine yose yaraburi wirengero nawe ugahita ubyishimira ufatikanyije natwe kwishimira uti unanayifungura ukavuga uti Matuje uko yabonetse uyu muntu wari umaze imyaka ine yaraburi wirengero ukagira naho kanyamuneza aho kugira ngo uze utukanango wavuze ibintu byinshi reka mbibutse yuko dushobora kuba tujana mu kiganiro cy'ubusesenguzi kuri politike y'ubukungu ariko tukaninjira no mu rindi bibazo by'abaturage muri rusange none na titre ikaza wenda ivuga ikintu kimwe cyangwa ijambo rimwe ryanavuzwe mu ibi bintu ariko itangoro ibintu byose dushobora kuvuga kuri sije nk'eshatu cyangwa niba winjiye mu bukungu ukajya mu bintu byinshi ukajya no mu bindi pande seseroma ko niba ugiye kuvuga kuko ibyinshi akenshi hano tugenda dutanga n'ingero uva mu bintu ujya mu bindi nuko nkuko ari igihe tudafata sije imwe ngo tuyikomezeho ntago roma tujeho ngo twavugaga ibintu byinshi kuri we tukavuga no ku bandi tugatanga n'ingero kuvuga rero ngo umuntu yavuze ibintu byinshi ntago ndamva context ibyo bintu biba birimo kuko hari nabo mbona batanga ibiganiro by'amasaha atatu amasaha ane ndumva ahanini nta nka yacitse amabere cyakoze inama zanyu ziba zikenewe ni nziza mujye munaza inbox muvuge muti ibintu bibi byagenda gutya none rero turibanda ku bukungu twongere rero twishimira yuko Matuje Afrodisi yabonetse nanababwira yuko ikiganiro cye tuzakigarukaho neza ubutaha ijana ku ijana tukakigarukaho akantu ku kandi ejo kwari kubabwira ngo yabonetse gusa ariko ubundi tuzongera tubigarukeho ibya Matuje Afrodisi kuko twanibazaga ejo tutese niba Matuje yabonetse kwizere ko naba bahati n'abandi bazaboneka ibyo ngibyo birashimishije ntekereza ko rero nta kibi tuba turi kuvuga hano ahubwo mwakwiriye gukurikira amagambo meza abakangurira ubumwe n'ubwiyunge amahoro urukundo nyarwo n'ibyo kugira ngo
sinzi abaza mwubwo buryo yesura hari gihe mba ndi kubareba mu ndorerwamo indorerwamo mba barebera mu mba nyibona ubari wese uvuzana igitekerezo hano wese mba nyibona ariko reka twitambukire twimanukire gatoya twigire ku bukungu bw'igihugu bari kuvuga bati bwarazamutse ijana ku ijana nda ngo buri kuzamuka cyane nyuma y'ibi bihe turifashisha ingero nyinshi cyane tuyifashisha komantere z'abantu natwe n'ubusesenguzi bwacu muri makeya ahubwo se ikintu tugiye kwibandaho cyane none aha n'igice yese iyo bavuze ubukungu bw'igihugu abo bantu bavuga ubukungu bw'igihugu bari kuvuga abandi iyo bari kuvuga ngo ubukungu bw'igihugu bwarazamutse no kuvuga ngo igihugu ntago ari umuntu igihugu ntago ari ubutaka gusa igihugu ntago ari iki igihugu nibyo bintu byangorobe ibintu byose ariko cyane cyane igihugu burya nabana nyagihugu igihugu kidafite abagituye sinzi ukundi kuntu cyaba cyitwa igihugu kidafite ibidukikije n'ibindi biki cyakwitwa ndi igihugu cy'ubutayu n'ibiki n'ibiki ariko hanini cyane igihugu kiba muri elemazi zigize igihugu haba harimo icyo bita population abaturage iki ibyo ngibyo rero kuvuga ngo ubukungu bw'igihugu bwarazamutse bishatse kuvuga ko ubukungu bw'abanyarwanda bwazamutse nibyo se koko mwibi bihe ubukungu bw'abanyarwanda bwarazamutse cyangwa se mwiki gihugu hari abitwa abanyarwanda abandi batari abanyarwanda sicyo byaba bishatse kuvuga aho ngaho kuko ushobora kurebera mu ndorerwamo ati kuko ngiye nkize ni ngiye mu nyarwanda ukita umunyarwanda mwiza kurusha abandi nyamara utazi ibibazo bagiye barimo reka rero twifashishe iyi nkuru ivuga ngo Rwanda ubukungu bwazamutse kuri 20% umuturage ngewe simbibona icyazamutse ngewe simbona icyazamutse mu byukuri rero iyo bavuga bati hano turi kubona iyi foto bashingiye ku bukungu bwazamutse kubera ko imodoka ngo yuzuye ibitoki ntagiye ibitoki biteze mu Rwanda byagiye bigira byareze biragurishwa bigira gute birayi birezwa bishyigira gute bijya mu mashyira hamwe hari umuntu muri Amerika niba abari muri Amerika ndagira ngo muze gushyira komantere wambwiraga ananyereka ibirayi ati turi kurya ibirayi byaturutse mu Rwanda niba ibirayi byo mu Rwanda ariko ambwira ngo niba ngo ikiro cy'ibirayi ngo kigura ngo amadolari 4 niba ari 5 bishatse kuba ko kigura hafi 4,000 by'amanyarwanda niba ibirayi tweza hano bijya muri Amerika bikajya kugurishwa amadolari nabyo wenda bari muri Amerika mutubwe kuko bohereza Amerika n'abandi mwese muri kurya ibirayi byaturutse mu Rwanda twe tukabibura nabonaga ari nibirayi binini byiza cyane ariko hano turaye tujya ku isoko no turaye duto cyane ugeranyije ni nk'imbojo icyo bitaga imbojo z'ibijumba hano ngo ubukungu bwazamutse uzi kugira ngo ubukungu buzamuke 20% by'ubukungu bizamuke ibi ngibi nta abanyarwanda benshi nta waba ari mu bukene ariko se bwazamutse gute iyo urebye mu Rwanda mwibihe bya COVID turi tugarutse mu inkuru tureka tumane tuyisome turaza gukora ubusesenguzi neza nyuma none tugere tugereranye ikigo cy'u Rwanda kibarurisha mu ibare cyatangaje ko umusaruro mbumbe GDP PIB mu gihembwe cya kabiri ukwezi kwa kane gatanu no kwa gatandatu cy'uyu mwaka cyazamutseho ku kigero cya 26.6% ikigero cy'ubukungu u Rwanda no kuvuga ko rwateye imbere mu gihe bihugu by'Iburayi biri kuri abatubukungu buri gusubira inyuma n'ibiki ari ku Rwanda niryabanga se mugendana ngo ibanga bagendana ngo n'abanyamahanga ngo ryarabayobeye ese hari abanyarwanda bamwe bari kuzamuka bashaka kwita abanyarwanda kurusha abandi ku buryo bo bakumva ko ubukungu niba bwo bwarazamutse abari ntacyo bibabwiye ibi nicyo biba bishaka ngiye ku bwanjye n'ubu ibi ngiba aricyo bishatse kuvuga kubera ko niba mu mifuka yabo yabyimbye nta kibazo bacuruje bungutse bagize gute iby'abandi bagize gute nuko nguko bati twebwe twabariya ntacyo bitubwiye ni igipimo cyo hejuru cyatumye hari abibaza impinduka zabayeho mu gihe gito gishize u Rwanda rutangiye gusohoka mu mabwiriza ahagarika ibikorwa byinshi by'ubukungu umwe mu batuye i Kigali yabwiye BBC ko atumva ko leta ivuga ko ubukungu bwazamutse kandi ubwe n'abandi benshi bwifashe nabi n'ibiciro ku isoko biri hejuru cyane uyu muntu yazamuye igiciro ikintu cy'ibiciro iri hejuru cyane ku isoko uwo bita Teddy Kaberuka umugenzuzi mu bukungu yabwiye BBC ko impamvu imibare y'igihembwe cya 2021 iri hejuru ari uko iyo babara GDP PIB mu gihembwe
mu gihembwe bakigereranya n'icyo umwaka ushize nkacyo. Ati igihembwe cy'icyo cya 2022 hari guma mu rugo, nta kintu cyakoraga, inganda, serivisi, ubwikorezi, amashuri, byose byari bifunze, bivuze ko ubukungu bwari bwaguye hasi cyane. Muri icyo gihembwe cya 2022 kigo kibarurisha mibare cyatangaje ko ubukungu bwasubiye inyuma kugera kuri 12.4%. Kaberuka ati iyo rero bagereranyije icyo gihembwe cy'uyu mwaka cyo cyaranzwe n'ibikorwa bisanzwe kuko ntaguma mu rugo yabayeho, birumvikana ko imibare yajya hejuru. Ariko se birashoboka? Tuvuye muri guma mu rugo nta minsi ishize, nta gihe gishize, ubukungu buhise buzamuka 20%. Abanyarwanda bakoze gute? Ese abanyarwanda bakoraga ari 100% cyangwa bari 30%? Ese mw'iyi minsi bavuze bati tagisi zikore, ibiki bikora amashuri akore, nibyo bizamuye 20%? Reka nyamaze burya two kujya arabajya bavuga ngo kwiheha imiki harya. Ngaba bakomera iki kiganiro mushyire commentaire. Kuzamuka kw'imibare muri iki gihembwe cya kabiri ariko kaberuka avuga ko bitavuze ko ubukungu bumaze kugera ku kigero cyo kuzamuka byari bugezeho mbere ya COVID. Ati icyo iyi mibare tugaragariza nuko ubu igihombo kirasa nk'ikiri kugabanuka. Hatabaye izindi ngorane zatuma hongera kubaguma mu rugo, biraboneka ko mu mwaka utaha cyangwa mu myaka ibiri bishobora gusubira ku rugero rwa mbere ya COVID. Njyewe simbona icyazamutse, bino bita muhoza. Mu gihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize abaturage bagaragaje kwinubira izamuka ry'ibiciro by'ibanze bakenera mu buzima. Kuva icyo gihe ibiciro ntabwo byamanutse. Ahubwo uko ibiciro bigenda, uko ibihe biza, ibiciro biragenda bizamuka ariko umushahara utiyongera, akazi kataboneka. Nicyo ngicyo. Mu butumwa bwanditse, Clementine Muhoza ucuruza amata i Kigali yabwiye BBC ko atumva icyo bisobanuye kuvuga ko ubukungu bwazamutse kandi we ubuzima bukigoye. Ati ni gute bavuga ko ubukungu bwarazamutse kandi tugikenye? Abantu nta mafaranga bafite, ibiciro biri hejuru, ibyo ducuruza ntibigenda, njyewe simbona icyazamutse. Teddy Kaberuka avuga ko ibiciro ku masoko bigenwa nuko isoko rihagaze. Ati iyo umusaruro ari mwinshi ibiciro biragabanuka, waba muke bikazamuka. Ariko se ubundi tuvuge nk'urugero, umusaruro ubaye mwinshi biramanutse, ubaye muke birazamutse. Nk'umusaruro waturutse mu Rwanda ko nta ntuza transport bitahindutse, ko n'ubundi ari ibintu byatu uzamuka kubera iki? Mujya mwibaza ukuntu ibirayi bishobora kuba biri kuri 220 cyangwa 20 ingahe, ejo bwajya wajya guhagashasangikira ibirayi kiro kibe cyageze kuri 300 400, kubera iki? Kubera ya mashyirahamwe bati bigeze hano ni ukugenda gute, bizamutse kubera iki? Kuko byarumbye kubera ko babiranguye se bivuye mu murima. Leta y'u Rwanda ivuga ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ku kigereranyo cya 7.8% mu myaka 20 ishize. Raporo y'ikigega mpuzamahanga cy'imari FMI yo mu kwezi kwa gatanu ivuga ko ubukungu bw'u Rwanda bwitezwe kuzamuka kuri 5.5% mu mwaka 2021, mu gihe bwasubiye inyuma kuri 3.4% kugeza iyi saha. Hano rero muri kubona iyi ni inkuru y'ikinyamakuru cy'Abongereza BBC gahuza miryango. Aha rero abaturage murabona ko nabo bitangiye bagize icyo batangariza iki kinyamakuru, ni nabyo duhora tubwira Abanyarwanda, ni nabyo duhora tuganira hano tuza tubabwira tuti ibintu mu Rwanda bimeze nabi. Abaturage baravuga bati impamvu ibintu bikomeye nuko ibiciro birazamuka ku masoko. Ibiciro nubwo bizamuka ku masoko, ntabwo mwarimu cyangwa se undi muntu ntabwo imishahara yiyongera. Aho niba u Rwanda ruvuga ruti ubukungu bwiyongereye bujya he mu gihe butongera imishahara y'abantu bari hasi? Bwiyongereye bujya hehe mu gihe hatabaho gukereye imirimo ngo abashomeri bagabanuke mu gihugu? Bwiyongereye bujya mu mifuka y'abande mu gihe hari ababurara?
mu gihe hari abirwa batabaza bati turanyagirwa, mu gihe hari ubukungu burazamuka bukazamukira nde burazamuka bujya hehe. Banyarwanda rero banyarwanda kazi nicyo kintu kingi kitwari turi tuba turi kuvugaho tuganiraho umunsi ku munsi twunguranaho ibitekerezo tureba ubwo butukungu koko bavuga ese ni ubukungu bwabamwe, ni ubukungu bwazamutse. Hano ngira ngo mwabonye urutonde rw'amasosiyete menshi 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 yafunze imiryango, amakampani menshi yafunze imiryango ni menshi mwara yabonye. Ndumva tuzambonye ntuza yayo hano twaza kuyashyiraho ku munota tukabireka izo niba kampani zirenga mirongo ingahe zifunze imiryango, bishatse kuvuga ku banyiri kampani nabo bafunze imiryango ubwo ntibagikora bitoye mu ki bituye mu gihombo. Kampani zingana kuriya zarahombye sase iyo kampani hombye abakozi bayo babaye abashomeri, icyo ni ikindi. Ikindi kandi abakozi bagiye bakora ari mirongo ingahe ku ijana, ntago bakoraga ari ijana ku ijana, ariko birashoboka ko abantu ubukungu bwabo bwiyongereye Leta kuko kwibibona kubera ko Leta ntiyigeze ihomba. Igikureka kwitahombye ni igiki? Abakozi bayo barahembwa, imishahara y'abaminisitiri iraza y'abakirosenateri bose nta n'uwo ndumva avuze ngo nigomwe umushahara wenda tuwufashije abakene mu gihe cya COVID n'ibiki, imishahara yabo iraza. Imishahara y'abaministre y'abakibameya y'abadepite y'aba kibirirwa batuzengereza mu ntuza zose, iyo mishahara ihoraho, nyamara iyo mishahara igaturuka ku musoro wande wa muntu wafungiwe umuryango, wa muntu wabwiye ngo uhera COVID yaza uzagicuruza kimwe cya kabiri cy'ukwezi ya 30%, iminsi 10 ku kwezi uzagikora 30%, ya 30% uzagikora uzajya usora umusoro ntiwagabanutse 100%, uzasorera inzu, urumva? Numara gusorera inzu usora umusoro w'ipatante n'ibindi bakwaka ugomba bitange kandi utakoze 100%. Ayo mafaranga runo yatanga azagenda ajye muri cya kigega, baba ndi bakomeza ubukungu bwabo buzamuke. Mwumvise burarirwa ngo mu bantu bashuruje cyane kandi tubari twari dufunze. Burarirwa yarungutse cyane ariko banyiri utubari bari barafunze batabasha kugira gute, batabasha gucuruza, batabasha kwakira abakiriya. Bivuze ko hari abari bemerewe gucuruza n'ubundi buryo bwari bwemerewe kujya bukoreshwa kugira ngo inzoga zigende zigera ku bakiriya, ariko nyuma mu by'ukuri abantu bari bafite amazu banyiri utubari barakodesha ariko utubari ntidukorerwamo. Abafite amasare bari bafite umubare bagomba kwakira ntibabona abakiriya. Abacuruza bacuruzaga cyangwa abandi badoda imyenda y'abageni kubera ko ubukwe butabaga ngo abakibi ibintu bimere neza wapi, ariko ngo ubukungu bw'igihugu bwarazamutse ibyo kurya biriyongera. Reba ahantu amasukari ageze, reba ahantu imiceri igeze, reba ahantu ibiciri ibyo ari byo byose bigiye bigera mu iki gihugu uburyo bigenda bitumbagira umunsi ku munsi. Ni ukuvuga ngo none ushobora kugenda ugiye kugura ikintu ejo wajya gusanga ugasanga kiyongereyeho iki cyongereho amafaranga atagira ingano. Mwumvise niba ngo ni umuki wo mu Burundi ngo bahagaritse sinzi ikintu ngo yari yongereye baramuhagarika, ariko nko mu Rwanda ujya kumva niba ugiye kugura ikiro cy'ibirayi none ukiguze ku mafaranga 200 nimugoro basubira ugasanga cyageze kuri 250. Mu imagine icyo gihugu kubera icyo ariko ibyo biterwa n'iki? Biterwa na monopole. Icyo gihe hari abantu batabakize. Itagisi zifite umuntu ugomba kuzishyiraho igiciro. Ubu na moto none ngo bazishyizeho mubazi. Nta muntu uzumvikana n'umumotari, umuntu azajya yumvikana na Leta. Yumvikane n'imashini. Ukubiteho umumotari ntacyo muzumvikana. Mu gihe umumotari mwahuraga, ahubwo ukubita kuri moto uri nk'umwana we, uruwo mu muryango ati nkunguhe lift. None ubu ngubu nta lift izongera kubaho, urwo rukundo ntiruzabaho, uzaba ujya uzi kugiye kwishyura. Kandi motari yawe wiguriye. Ni imodoka nuko nko zagiye mu mashyirahamwe muri ibuka kera nko muri gihe za 1997 kugeza za 2000 tagisi wumvikanaga bitewe naho ujya. Niba ugiye mu birometero 5 cyangwa se 8 ugiye mu kilometero kimwe, wenda niba kurangiza aho hose Nyabugogo wenda Nyamirambo ari amafaranga nk'ijana bahagize, hakaba uzagenda wumvikanye na komvuwayeri uti ndaguha 50 iyo mfite, kimwe nuko yanaguha na lift. Ibyo ngibyo ntibikibaho kubera iki? Kubera bya bintu byagiye bishyira bite bishyirwa
mu mashyirahamwe bigasigara bijerwa na kanaka gura imodoka uyishyira hariya ngo he ngo ushyireho ibiciro ni kimwe ne byabiraye uko byari bimeze rero urahinze ibirayi rogari de santouche bireba ariko wo gukoraho nibimara kwera ushyire hariya tukugurishiriza tuzakuzana amafaranga n'umuceri nuko nguko mwarabyumvise ko arabaye twagiye tugirana ibiganiro bavuga bati ntago dushobora kuzagaruka hano kubera ko tuzongera guhinga umuceri kubera ko turawinga ntiturye bakatugenera kandi ugasanga baraza kutugurisha wa muceri baduhenze ari uwacu reka twisomere ibitekerezo biri hano ni abanyarwanda bari mu gihugu ngo ariko leta FPL igira amanyanga ubukungu bwazamukihe abantu barataka inzara n'ubukene ngo ubukungu bwiyongereye 20% nyine nicyo kintu cyagombye ku iki kintu ibi bitekerezo by'abantu bikwereka uko tumeze mu iki gihugu cyacu uko abantu batekereza niyo mvu rero burya batagombye kwanga ibitekerezo by'umuntu mugiye hano murabisangaho ibitekerezo byose ati ngo ubukungu bwiyongereye 20% mugira amashyengo mugira amabeshyo mu minsi mike yashize mwakoze amakosa hano yagize yayise ngo namakosa y'ubugoryi ariko katwa gutukana mwerekana ko kuva corona yaza nta ekonomi y'u Rwanda yahungabanye ahubwo ngo yateye imbere kandi abaturage barakuwe mu kazi kubera zaguma mu rugo za hato na hato kugabanya abakozi n'ibindi no gufata imyenda musaba inkunga Rwanda Statistics Bureau mwigaye kuko muri iki mwebwe abantu ubwo butunzi bwiyongera bite nibyo Dr. Kayumba yavugaga ko leta ufite raporo z'intekinikano yerekanaga ko imyenda yavuye kuri 59 ikagera kuri 73 uko niko leta yabeshyaga niko avuga Dr. Kayumba akoza narize asanga murabeshya kandi imyenda yarigeze kuri 76 no kuvuga ko imyenda ngo yavuye kuri 59 niko uyu ngo ari kubisobanura atariko Dr. Kayumba Christophe uri ufunze yerekana uburyo imyenda yavuye kuri 76 yahubwo ikagera kuri 100 naho kuri 59 ikagera kuri 73 buryo uri gufata umwenda ufite ikibazo tujye twumvikana ntabwo bari kuguza kubera ko ubukungu bwazamutse kubera ko bari kuguza buryo ukize ntabwo ujya kwirwa urya ntabwo bakaryamyenda ahubwo uri yemera ukagira uko ibintu bigatera imbere yageze kuri 100 ntibyarangiye abatsinze mubeshya injiji abantu muri ifata ngo kuva corona yakaza ubushomeri n'ubukene bwaragabanutse kuva kuri 23 ngo kugera kuri 19 kandi ni ukuvuga ngo ubushomeri kuva corona yaza ngo bwari sinzi ibi bintu na ni igitekerezo cye ngo aravuga ko ubushomeri bavuga ko bwavuye kuri 23 ngo bukagera kuri 19 kandi aribwo amarestora amahoteli ingendo n'abapaga gasa mwabahagaritse iki ngiki ari kuvuga ngo n'urugero ari gutanga ati muvuga ko ubushomeri bwagabanutse ubushomeri bwoko ariko se babaye bavuga ko ubushomeri bwagabanutse restora zarafunze zirafungwa bare zirafungwa ingendo zirahagarara ibiki byose abantu bagakora ari 30+ iyi abakozi bamwe bahagarikwa mu kazi abigenga n'ibiki none ngo ubushomeri bwaragabanutse byose bishoboka gute hari n'ama company yafunze menshi mwarabibonye ingendo n'abapagasaga mwabahagaritse mwarangiza ngo abantu ubukene baragabanutse noneho uyu nguyu nawe bahita Nyirimana François Xavier nawe ati barakabye cyane noneho uyu uwineza jano ni abantu benshi bari mu Rwanda rwose mujye murebe icyo abanyarwanda babatekerezaho mbere yo kujya mwirwa muvuga ngo abanyarwanda barabakunda ngo ntango bamwatekinitseho abanyarwanda baravuga dukora 50% ntitworohewe habe namba yaravuga ko bakora 50% ati ntago tworohewe kandi gusora niba wakoze 50% y'akazi uzasora 100% cy'umusoro umve n'ahantu biciye abanyarwanda babakubise ishoka ni ukuvuga ngo ugiye gukora umukozi umucuruza ajya gucuruza ejo ntazagaruke ejo muri ntazakore gutyo akore 50% nyuma azagire gute azasore umusoro kubera iki n'abakunda abanyarwanda batagabanyije uwo musoro bakurikije uko bakora kuko nacyo ari ikintu twagombye kwibazaho
noneho bo hano hariho ibitekerezo byinshi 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 turimo turashakisha uburyo ibitekerezo tubigeraho ariko nyine ikintu kigaragara nuko abanyarwanda benshi rwose mbabwiza ukuri ibintu byo gutekinika ubona basa n'abagize gute n'ababirambiwe uyu nguvu na waravuga ati abashakashatsi babitangaje batumye abaturage babacisha mu ijisho kuko umuturage none uyu nguvu nawe aravuga ati niyo byazamuka ijana ku ijana ntacyo bimariye abaturage kubera icyo avuga gutyo kubera ko aravuga ati ubukungu bwarazamutse ariko ngenda cyasubiye inyuma ntacyo bimariye nibyo ndi twavugaga uti ese aba bategetsi abantu bo muri statistique cyangwa se abayobozi iyo baza baba bari kubwira nde iba kuza kubibwira umuturage ngo ubukungu bw'igihugu bwarazamutse kandi umuturage yaburaye kuza kubibwira umuturage ngo ubukungu bw'igihugu byarazamutse ngo ubushomeri bwaragabanutse kandi ari umushomeri yarabuze akazi namwe tujye dushyira mu mutwe ibintu byo kwirwa dukina abanyarwanda ku mubyimba kwirwa tubwira abantu ibintu bitabaho Harun watanze igitekerezo nawe ariko ngo ngiye sinabihakana ko ubukungu bw'u Rwanda butazamuka kuko biragaragara ahubwo ikibazo nibaza ni iki ni gute buri munyarwanda ubukungu bwamugeraho nawe akaryoherwa mbese ntiyumve ari ibihuha uyu ni umukoro nsigiye ababishinzwe murakoze uyu muntu waravuga tu ubukungu bwarazamutse ariko se kugira ngo bugere kuri bwa kuba kuri buri munyarwanda wese nawe yumva ubwo buryohe so uyu muntu ntitwaba duhuje igitekerezo hari abantu ubukungu bwazamutse ariko akaba nabandi bari mu nyenga y'ubukenye niyo bo bita dushime Eric Castor avuga hano mu intuza mwikomanteri nicyo kintu nawe ari kuvuga ubwo rero mu byukuri ariko nicyo kintu nawe ari kuvuga ati ubukungu ya bwageraga kuri bose kuko araho tunyura abazungu iyo baje bakabazengurutsa umujyi wose bati dore amavira dore iki byose dore ma etage yazamutse ati umva ko n'abantu bajyamo bakinaganikamo warona abonye mu mujyi wasimbutse amagufa yari yakoshaguritse ariko mu byukuri wenda amahanga avuga ati mu Rwanda hari ama etage baniyahuriraho nicyo nabwiye abantu ni nyaboneka mureke ibintu byo kwiyahura ufite ikibazo kurya bakwiyahura ku muntu wakiguteye mukaganira mukareba ko uko kwiyahura kwagabanuka ariko namwe murasetsa kabisa kutwereka ngo dina imodoka imwe irimo ibitoki hama ngo ubukungu bwazamutse ibice 50% ngo urari guseka kubera ko abone iki gishushanyo kiriho cyuko ngo ubukungu bwazamutse ariko bazanye ibitoki n'icyo abandi bari kuvuga bati ubukungu buri kuzamuka kubera ko twageze kuri technology turi kuzamuka tugakora dufite inganda zazamuye ziri guha abakozi abantu benshi akazi turi ubukungu buri kuzamuka kubera ko igihugu cyacu kiri gushora imari hirya no hino kikinjiriza igihugu n'ibice ubukungu buri kuzamuka kubera ko education yateye imbere n'ibice nta muntu n'ubushomeri bwagabanutse none ati kwibitoki niyo bw'ijana ku ijana uyo yabivuze ngo niyo bw'ijana ku ijana na mibereho mu baturage myiza bataka imibereho mibi idashimishije byaruta no kuvuga ko bwamanutseho 20% ariko umuturage ari mu buzima bushimishije cyangwa imibereho myiza kuzamuka k'ubukungu sindamenya ibyiza bya byo pe urumva aba n'abanyarwanda bari mu gihugu bati kuzamuka k'ubukungu bavuga ntago turabona ibyiza byabwo kubera iki kubera ko nyine sobavuga ngo ubukungu bwazamutse waburaye wavuga ngo ubukungu bwazamutse ushonje ibi ni ibitekerezo noneho uyu nguyu nawe ati ni ukuri bwarazamutse twese turabizi nta komantere ndi gusiga none undi nawe ati niyo you know where Benite niyo nzima Eliel ati ari yushua niyo nzima Eliel very sure if you are able provide her long noneho uwo nyine byaramujabutse uwo mucuruzi none se
none se mubeshye cyangwa wasanga we adacuruza ibitoki kandi wenda umusaruro w'ibitoki ari we wiyongereye noneho birumvikana cyane ubukungu bwarazamuze cyane ubutegetsi kuko amadeni bafata buri munsi nta baturage bamenya icyo akoreshwa birumvikana uyu nguyu ni Imana irakiza Mark birumvikana cyane ubukungu bwarazamutse cyane ku bategetsi kuko amadeni bafata buri munsi nta baturage bamenya icyo akoreshwa berekwa duke cyane andi madorari abategetsi bakuzuza amakonte yabo ubukungu bukazamuka izi ni komanteri z'abantu kuri hano ku rubuga rwa bisi ni nyinshi cyane cyane nta ngiye gusoma nizanarangira kuko ni komanteri zigera mu bihumbi waravuga ati amafaranga araguzwa amadorari araza mu Rwanda intuza amafaranga kaza mu Rwanda akagira gute ariko ayo baguza inguzanyo zishyurwa n'abaturage ariko se kwatagera mu baturage kandi ko tuzayishyura ubwo iyo bayazanye gutya akagenda bakawena we abaturage kubgwa bona niba tabageraho yagujijwe ahubwo bakagumya mu nyenga y'ubukene bishatse kuvuga ko araho ajya winda bo ngabo bayajyana no ubukungu bwabo buzamuka ibintu nk'ibyo bintera isesemi niko Alexandre avuga mico amatwara ya Afrika niyo agoye ibihugu babitwarira mu mpapuro umunyagihugu yicwa n'inzara abo bategetsi nabo bakabura naho bayabika iyo ubukungu buzamutse muri leta zanyu nuko duca tubaho izi kirirwa uruko tukwicwa n'inzara bwaca kivire ntumva mudusanze yo ngo mwishe no kuri kwanyu none ikintu ni ari kirundi ese ubundi ubukungu bufite imyenda irenze kamere ni bukungu nyabake uyu ni anizi uvuga ngo ese ubundi ubukungu ngo bufite imyenda irenze kamere ni bukungu nyabake nicyo uyu nguyu nawe avuga niyo none ni gute 2021 izamutse kuruta 2018 covid itarabagaho uyu nawe niho bita Sibomana Silvanius covid itarabagaho ubusesenguzi bwa Teddy Kaberuka ni fo iyo mpamya bumenyi ntabwo ari impamya ubushobozi niko we avuga icyo bita comedy kabisa naho nakagendeye mama we ariko birababaje mubabwire baze babeshya abana babo n'imiryango yabo ibayeho neza nibo ngira ngo bibyomere yo ngo sino bari kwidigadiga iyo butunzi bwazamutse bibonerwa mu mibereho myiza ngabaturage genda Rwanda waragowe noneho mu gihe umunyagihugu wo hasi abandanya aka hasi abari hejuru babandanya baje hejuru c'est le problème avec le capitalisme ariko se ubwo bukungu buzamuka mu mibare gusa uyu nindagije n'amafoto ya mwabi ndi mwirwa muvuga ngo abanyarwanda ngo bagira ubwoba ngo niki ngo ntibazi gukora kuvuga ngo ntibavuga ngo ntibagira gute ndakubwira ngo abanyarwanda niba ushaka kugira ngo arebe ibyo bavuze azabirebira aba ndabona nana komantera ubwo uyu munyarwanda uri hanze nta nuri hanze naba ari mu gihugu nkotanyi rero mujye muza murebe ibyo abanyarwanda batekereza dore ngibi nimurangiza muti abanzi b'igihugu none se niba muri kubeshya abantu kandi abantu bakabaza bashye reka abantu bavuge baba challenging babereke ariko se ubwo bukungu buzamuka mu mibare gusa ariko se ubwo bukungu buzamuka mu mibare gusa ni gute ubukungu buzamuka hanyuma ibiciro bikazamuka gwa aho kumanuka ngo n'umuturage wasi azamuke ubukungu ubunza buzamuka mu biro by'abayobozi gusa iyo nguyu ni wo bitaragije ati ubukungu buzamuka mu biro by'abayobozi gusa kuko ubu ubajije umuturage uti ubukungu bw'igihugu bwariyongereye yagusubizaho kwiyongera bwagize gute bwaragabanutse kubera iki umwaka urashira undukaza nta kintu umuturage arahindukaho umwaka umwe urashira undukaza umuturage bamubwira bati hinga bakabijyana igiciro ntikiyongere umwaka umwe urashira undukaza nta mushahara nyamushahara ubushomeri bukiri bwa bundi ubukungu bw'igihugu igiye byongereye ubu hakabaye hariho bya bindi byo gutekereza hari politiki y'abantu bari kuvuga hari umusaza twahuye ndamureba ndavuganisha yaba urambabaje kubona usaje ariko ukabusaje gutyo ngo ariho ngo politiki ngo yo kwihangira imirimo
kwihangira imirimo murabizi. Ese iyo ubona abantu bicara bakavuga ngo muri politiki bagakora etide ya politiki yo kwihangira imirimo, abanyapolitike nabo bari ku butegetsi nabo bakaza kubera icyo ubwo butegetsi batabuvaho ko bagwije amafaranga, bafite amafaranga menshi, bafite amamiliyari, bafite amamiliyaridi, bafite ibiki, kubera iki bataza bati noneho reka muri ya myanya twari turimo dushaka baza gushaka mu gishoro cyo kwihangira. Bawo gishoro barakibonye, barahembwa amakonti aruzuye, kuki bataza ngo bajye guhanga iyo mirimo baha abashomeri akazi? Noneho ya mirimo bari barimo ifatwe n'abandi batayigiraga. Uvuze ni ukuvuga ko abantu n'abasenateri n'abadepite n'abaminisitiri hari uriya mwanya se rutabera, hari uwawunanirwa se? Ni igiki gihambaye kiri? Ariko hari n'abazi ubwenge n'ubw'indengakamere, urumva babashomeri ubu ngubu batagize icyo bagize, batagize icyo bafite, batagize icyo bagezeho. Banyarwanda rero no Emmanuel Harimana ati reka nisomere ibitekerezo byanyu. Ariko ninde utinyuka akajya imbere ya mikro ya microphone akavuga ko ubukungu bwigiye ni matamu, ko ubukungu bwazamutse? Nge mbyita guhotora ikiremwa muntu. Uyu nguyu pita, none se ubukungu bwazamuka gute wicaye iwanyu? Nicyo kibazo yibaza. Bwazamutse gute inusu y'ubugari ari igihumbi? Inusu y'ubugari ari igihumbi, nyaboneka mutwandikire ushyireho komantere. Aho nawe urakabije, urababaje pe. Inusu y'ubugari ari igihumbi. Reka nicare nsome komantere z'abanyabukungu muri Afurika. Iyo nguwo nawe nuko. Bwazamutse gute amavuta y'ubuto? Eritre ari 2,200. Mu gihe isabune agati ari 800. Twiyumvishe. Ubukungu bwarazamutse kubera iki? Ariko mumbwire. Bushobore kuba ubukungu buri kuzamukira ari kubera ko wenda ibicuruzwa bituruka hanze barabyongereye imisoro bikatugeraho bihenze. Uyavuze ngo 2,200. Litiro y'amavuta, ariko hari n'andi mavuta twaguraga 800,000 amavuta y'igihwagari 7, ubu ngo bageze ku 15,000. Ni ukuvuga ngo yikubye kangahe? Yikubye inshuro zirenze imwe, yikubye inshuro nyinshi. Noneho hakaza indi komantere y'undi bita Somana, none BBC gahuza iki kibazo meruka kukibaza igihe batwerekaga za kampani zafunze imiryango. Aho nagize nti mu minsi ya vuba bazaba batubwira ko ubukungu bwazamutse 20%. None dore niko bigenze koko. Ubwo ni ukuvuga ko igipimo cy'ubukungu iwacu uwashaka wese yagishakira iyo mibare, cyangwa abagishyize ahagaragara bagendeye ku byo navuze icyo, cyangwa se abagishyize ahagaragara bagendeye ku byo navuze icyo gihe. Yewe byazamutse n'ubundi mubasanzwe bafite, naho byazamuka bitazamuka rubanda rugufi ntibitugeraho pe. Ubukungu mbubonera ku mazu ari kubakwa meza impande zose, niko uyu ngo yavuga. Bwazamutse isabune yaguraga 100, none ikaba igura 130 PS imwe bakase, ariko nako mwibuke ko kaba kagabanyije ari gatoya. Mbere yari 100, nanegeje kwa yonga ariko bagabanyije bo 1/2. Si ubukungu gusa, ni ibiciro byarazamutse, hasigaye kuzamura imibereho. Ubukungu bwarazamutse nta wabihakana, ariko Leta ijye yita ku bintu nkenerwa mu buzima bwa buri munsi bizamuka ibiciro mu buryo burenze ubushobozi bw'abaturage. Navuga nk'isabune yavuye kuri 600 igera kuri 800. Ariko muribuka ko wumve n'ibi bintu, ubu ahantu henshi amashuri barazamuye, bakubye kabiri, aba cyane cyane mu bigo bya prive n'ibigo by'amareta, batitaye ku bibazo abaturage bamazemo iminsi nta kazi abantu bafite. Ariko leta yarabyihoreye. Ahantu niho abantu bajya bibaza bati aba bantu bikorera ku giti cyabo, wagira ngo bafite anyari siri na leta, ati nimuzaya mujya gucuruza mujye mushyiraho ayangaya azayajyana aha n'aha, hari uwo babyumvikanyeho. Nicyo abantu najye bajya bashyiraho komantere. Tuwasanga nk'icupa rya Primus wenda yaboneka abakora muri za burarirwa cyangwa ahandi, mujye mutubwira. Wagira ngo ni nka kwa kundi nshobora kwinjiza nk'igicuruzwa nge ngifite ku giciro cya 500, tuwe wongereho 200 n'ubundi, kuko ari wowe nta handi bazajya, nawe wongereho, nawe wongere, nitwege dushyiraho aya 200 uzayaduha. Aho ngo rero biba bigiye kubangamira inyungu z'iki z'umuturage, ibyo bintu kuko biramutse bibaho ntabwo byaba ari ibintu byiza.
Hano rero uyu muntu agiye avuga nk'isabune yavuye kuri 600 gera kuri 800 amavuta y'ubutoritiro iva ku cyatani gera kuri 2500 umuceri uva kuri 600 kilogramu ubu ni 900 cyangwa 1000 isukari yo bayigurisha uko bishakiye kuri ubu harahigura cyabiri ivuye kuri 75 inyama sinkizigura kuko sinazigondera mu cyaro kilogramu imwe ni 3000 imvange zivuye ku mafaranga 1800 mu cyaro nta munyacyaro ushobora kurya inyama no mu mugi se n'induzirya none zivuye ku mafaranga 1800 mu mugi sinzi niba ari covid yabiteye niramuka icogoye none se covid yakongera igiciro cy'inyama ubwatsi covid ubwatsi bwigeza burwara covid cyangwa inka zarwaye covid kugira ngo zipfe wenda zishire ndumva wagusaba nkunganira ahubwo wowe niba butara kugezeho nawe wibihakana buriya bakoze imibare babonye ko hari kiyongereyeho ndizere ko ubanza warasigaye mu iterambere uyu niyo ngo ni hirwe rike nuko ndumirwa mpita nseka bigaragarira hehe koko impamvu Afrika tuzahora dukennye ni imyumvire iciriritse mbere yuko uvuga ubu bwa leta tubandirwe ikintu nk'ibyo yewe ga uwo mubano mwiza se dufitanye n'abaturanye uyu ngo yagiye kubivuga se bwazamutse kubera ko abanyarwanda bajya muri Uganda bajya mu Burundi bajya muri koko bishakiye bajya Tanzania uko bishakiye wenda bakajya kuhahira yo bakaza bacuruza bagira gute ibintu bigenda neza mu iki gihugu nicyo abanyarwanda rero hano bari gutanga commentaire ati bwazamutse ko umwana nziza dufitanye abaturage izo nganda se turata kuboko ubukungu bwazamuwe n'iki uwo mucuruzi nyine yabuze abakiriya nabo twitaga abakire nabo basigaye biyiriza keretse abakora muri ministeri nibo ubukungu bwiyongereye no mu mapaki ya Toyota y'ibitoki bo bwazamutse buragabanuka bugaramye ngo bwazamutse bugaramye nabo twitaga abakire nabo basigaye biyiriza no mu Toyota y'ibitoki komantere ni nyinshi cyane banyarwanda kazi nyine bwarazamutse ku bayobozi sikuru uyu mucuruzi aha ndatunguwe iwacu mu cyaro birakaze wasanga mu mugi bimeze neza uzi komantere zose ni z'abanyarwanda zirwanye ikintu cyo kuvuga ngo ubukungu bwarazamutse cyakora icyo abantu benshi bona tugenda duhurizaho hari abo ubukungu bwabo bwazamutse kandi si ubu ngubu gusa kuva na kera no kuvuga ngo ubukungu bw'abakire burazamuka mu gihe habaho shit ikomeye y'ubw'abakene abakene baragenda barushaho bajya kujya hasi ariko bakundo ni nabyo babivugira kubera ko babona bo nta kintu bibabwiye izi commentaire ntago twazivamo ni nyinshi cyane banyarwanda kazi bakunzi bacu bakunzi burubuga rwacu ukuri ganza nagira ngo mbabwire yuko ibi ngibi tuba turimo tuganira ibituba turimo tuvuga biba ari ibintu twese tuba turi kubona ni ibintu twese tuba turimo turiba uko babitubwira bati ibintu ni sawa ibintu byagenze neza uko mubibona ubukungu bumeze neza igihugu kiratengamaye bakagenda isi yose bayereka abaturwanda rwateye imbere nta kibazo abanyarwanda bafite ariko se koko mu byukuri abanyarwanda kazi nta kibazo abanyarwanda dufite cyangwa se n'ibya bindi byo kwirengagiza kubera ko babona ko ibintu bimeze neza nta kintu bibabwiye kubera ko babona yuko baba bariye baba bana babo baba bize twose mu byukuri abanyarwanda twagombye kugira wa mutima w'iki wa mutima w'urukundo wa mutima wo kumva ko niba munyarwanda mugenzi wawe yababaye nawe wahagombye kugira gute wahagombye kubabara nawe ukababara nkawe ukamera nkawe ukahangayika nkawe rwose rero nibyo tuba twese tugomba kumenya kubabara k'umunyarwanda kukaba kubabara kwawe kubabara kumwene igihugu mukababarana nta na gihe na gito yugo gishobora kuzatera imbere mu gihe cyose hazumva ko niba yariye niba yahimbwe
ntazibuke ko hari abirukanwe ku kazi kandi nawe yabigizemo uruhare. Iri gabanya ry'abakozi rishatse kuvuga neza mu buryo budashidikanywaho yuko cyangwa se abantu bagiye bicara yuko ubukungu bwagiye bugabanuka. Izamuka ry'ibiciro kandi mubizi neza ko abantu ari abakene, abantu badafite imirimo, imishahara itiyongereye n'ibiki n'ibiki, bigenda byerekana iki? Bigenda byerekana yuko dufite ibibazo. Inguzanyo zigenda ziza ku bwinshi kandi zizishyurwa. Nta waguza ari uko yishimye, buryo ugiye kuguza nuko ari ikintu mudafite. Ndumva rero tuganye ku musozo w'ikiganiro cyacu, mbabwira nti banyarwanda, banyarwandakazi, turi ku rugamba, urugamba rwo kurwanira ukuri, urukundo, butabera n'umurimo. Rero ikiganiro cyacu nahagaruka, nimero zacu muzisanga ngaha mukadukontakta, ndetse mukanakwirakwiza n'ibiganiro byacu, mukaza mukaduhumuriza, tukagushaho kungurana ibitekerezo. Imana iri barinde, kandi ikiganiro nahagaruka tuzakomeza ku bindi ubutaha. Imana iri bafashe kandi ikomeze ibabi hafi mu byo twiyemeje guhangana nabyo mu buzima, mu byo twiyemeje guhangana nabyo mu isi, dore ko iyi si ibyayo bitoroshye, ariko twizera neza ijana ku ijana yuko igihe kizagera ibintu bikarangira, amahoro akaboneka, twese tukishima. Zirikanaga rero n'izo mpirimbanyi zacu aho ziri hose, Karasirima Brendetse n'abandi bose bafungiye impamvu za politike, Damange Mulewa Mushaidi n'itegeka n'abandi bose benshi bafunze ibitekerezo n'izindi mfungwa zose zibabaye, nanabibutsa kandi ko bwa buryo bwo kumiza kuzitaho no kuzirengera bukomeje butigeze buhagarara. Nyaboneka miryango y'abafite abantu bafunze, nshuti n'abandi bafite umutima w'urukundo, dukomeze igikorwa cyacu. Imana rero ibarinde, kandi n'ejo tuzaba turi kumwe, n'ejo bundi n'indi minsi dukomeza dusengeranirane. Babwira ko ibibazo by'u Rwanda bitazakemuka mu gihe twese tutazaba twemeye Imana, dushikame dusaba Imana kandi tuyiyambaje. Hari indirimbo rukora kunda kuririmba, ndashaka kugenda nk'uko wagendaga, urugamba warwanye wararunesheje. Tugende nk'uko Yesu yagendaga kandi urugamba rwanye yararunesheje. Ibiganiro nakagaruka, kandi Imana ikomeze ibarinde ari ejo n'ejo bundi. Ndavuga nti tuzaba turi kumwe kw'ibi biganiro. Commentez, like and share.